kuya vya impanga barabana na bakanyombya kiko tubona Sara inzobe nkawe wabonaga kanyombya yishimiye abana ba bana ni inzobe basana kanyombya urabona ko nabana ni barebare niyo mpamva abantu batangira bavuga ko abantu bana bashobora kuba ari bakanyombya abantu bakimara kumva tingene ya bya abana batatu birwaga aho bari guhinga aho bataramiye mutumari ati barabana barapfa ati nawe arapfa tararwara bwake cyako Ibi byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda zacu abari mu majyepfo amajyaruguru burasirazuba urengerazuba ndetse no mu gihe wa Kigali tutibagiye na mwese muri hanze y'u Rwanda aho waba uri hose kurikira iTV yacu dukomeza gushimira n'abakoze subscribe ahangaha kugira ngo muzajye muba abambere mu kubona ibiganiro tugenda tubagezaho kuri uyu munsi turi mu karere ka Bugesera aho twaje gusura uyu mumama muramubona mu minsi ishize twamuberetse afite abana batatu ariko akaba ngo yaramaze amezi arenga 13 cyangwa 14 atwite yaranze kubyara kuri munsi twamusuye kugira ngo tumenye urwo rugendo uko byagenze se yabyaye bigenze bite nibyo byose byatuzanye mama tuguhaye ikaze yego watangira wibwira badukurikiye nitwa Ayingene Monica Monica yegereza mikoro ho gato niyo murenge wa Rwero mu kahe karere akarere ka Bugesera twagusuye twumvishe ko ngo wabyaye abana batatu ese koko nibyo ibyo nibyo nabya abana batatu tubwire urwo rugendo uko wahuye n'umugabo uko waje kubyara urwo rugendo rwose uko nahuye n'umugabo umugabo yansize mu ikode Wahuye n'umugabo murakundana turakundana nkodeshereza inzu yego ubwo maze gusama bizahita yigendera ubwo nanjye mbaho kwerebaga ubuzima nari mfite naramerewe nabi aravuga turi umugore nta kintu yangezaho ubwo aragenda mbaho amezi 9 aragera 10 aragera tujya kwa muganga biranga ubwo nibwo banjyanye ku mugabo bita Sarongo aramvura amaze kumvura nyuma y'iminsi nk'icyumweru nibwo nafashwe n'inda njya kwa muganga ku kigo nderabuzima cyacu ngo nahise mbyarira mbona mbyaye abana batatu yego ngo urugendo rw'abana banjye ukuntu nasamye inda yabo wari umaze igihe kingana iki urwite amezi 18 urwite uyo wajyaga kwa muganga bakakurebera mu basangaga ari iki kirimo nta kintu babonaga bo bakoragaho akavuga ati inda witeye ite bikabacanga ugezeho kubera nta bushobozi nari mfite navuga se nta cyuma mugira ko numva nkwana bicyuma umuntu acama akareba uko ameze ntacyo dufite kibinyamata ubwo byari byiza aho nyine nshakisha uburyo nabona udufaranga azajya inyamata bakareba uburyo ibyo mfite muri iyo nda yanjye mu gihe ntaranahaza meze nabi nyine nibwo nahise mbyara ubyara abana batatu ukimara kubona umugabo wawe amaze kuguta n'ubuhe buzima wari ubayemo nari mbayeho nabi n'abaturanyi inshuti n'abavandimwe nibo bangezagaho n'amazi n'icyo kunywa kuko sinavaga aho ndi nari naraheze aho nicaye narabyimbye n'ibirenge yego umugabo wose yagusize kubera iki kubera ko yabonaga uburwayi nari mfite amafaranga yari amaze kumushyiraho nivuza byaramuyobeye nawe ariko yari afite n'undi mugore da ubu ngubu ntabwo mubana ntabwo tubana aba bana ni abana babe bakangahe Aba gatatu ufite abandi bana imbere yaho se babiri ubwo umaze kugira abana batanu tubwire ubuzima bw'umumama wabyaye abana batatu cyane cyane nkaho udafite ubushobozi ubuzima ubayeho ni ubuhe ubuzima mbayeho ni ubwo kubura umwanya kuba nakwishakira n'icyo gikoma nakibonye umwanya wo kubura wo gukaraba umwanya wo gusinzira usinyisinzira uko bose baririra rimwe n'usinzira umwanya bakangutse ngo buzima nibereyemo none se mbere yuko uhura n'umugabo wawe wakoraga iki nari umuhinzi wari umuhinzi
ubu ngubu hose ubona umuntu ugufasha abana urumva kurera abana batatu ntago biba byoroshye umuntu ufasha abana yego nawe mbona ese umuntu yasiba imirimo yiwe ngo aje kumfasha abana keretse ngiye gukingiza yego cyangwa ngiye nko mu rugendo runaka nibwo mbona umfasha nk'ubu mu kiruhuko we nibwo bwana buza mu rugo buje kureba bano bana yego nibwo mpita mbona umwanya nkahita nkoraho cyangwa ndacakisha ibyo kurya vuba vuba kuko abo ngabo nshukije ni batoya nta n'umwe wamfasha umwana ngo amuheke nk'isaha yego umugabo wawe urumva yari yaragutaye ariko ukimara kugera kwa muganga umaze kubyara abana batatu ukamuhamagara ukamubwira ko wabyaye abana batatu yabyakiriye gute yabyakiriye ati si twahise yumva kwishije ishyano yumvise agwishije ishyano cyane cyangwa yagomba kubyishimira nyine tubwire ko yakubwiye ntabwo yigeze abyishimira yabyishimira ngo yaraje akavuga ati reka nze dufatanye kubarera yego kubera ko ataje kure kubamfasha mbona ko ariko yabyakiriye ko byamubereye ikibazo nawe ahubwo aba yumva ari ikibazo kimuremereye wowe se wabyakiriye turumva niba umugabo atarabyishimiye wowe wenda tubwire ko wabyakiriye nge muganga akimara kumbwira ngo hasigaye umundi yego nase niyakira ndavuga ati ibampaye ifite uburyo nzabarera ntabwo nageze mbyaho ngo niremereze cyane kuko hari benshi b'abakire bababuze yego nge yabampaye ifite uburyo bazakora mama birumvikana ubu se hari nk'abantu badukurikiye bari kwibaza ati se uyu mumama ubundi kwamubona gute ndagira ngo utange nimero yawe ya telefone muri iki kiganiro kugira ngo uzabona uko yagufasha azagufasha nimero yanjye ni 078 38 yego 46 95 yego 7 niki wabwira nk'abantu bakureba bakavuga ati uriya mugore yabyaye abana batatu kandi nta mugabo afite babifashe gute babifashe ute simbizi uko babifashe nyine wenda nk'ibyo bagenda bavuga aho abaturanyi inshuti zawe bakubonye bamaze kumva ngo runaka yabyaye abana batatu tibwakira mwica tabo bana barapfa pe tibwakira bahitana umuntu bamwikode barutunzwe no gukoranya akabyisi abo bana bazabaho bate izo nkuru zahise ziba muri karitsiye buri wese ariko yabyibajijeho ubwo ufite umutima wo gukunda niwe nagiye kubona nkajya mbona nzaniye igiseke nuko gutyo gutyo none se ko kare mu minsi yashize twabo abantu bari kuvuga ngo uriya mugabo ngo waguteye inda akigendera ngo nuriya mukinnyi w'amafilimi bita Kanyombya kandi koko mu minsi yashize twakubonye aguteruje abana bikomeza kuvuga ko ari Kanyombya mwabyaranye urabivuga hiki oya ibyo ni harabika ni ukubeshya Kanyombya nta naho tuziraniye nkoraho twahuriye buriya akishimira umwana akamuterura kandi Kanyombya nabyo warabonaga byamushimishije cyane nyine nk'umuntu wibarutse yashimishijwe no kubona impanga ko hari benshi bazibona bakishima ukabona bampaye igikoma cyo kujya kunywa kugira ngo babone amashereka cyangwa akahita aza ati mpereza mbaterura akabaterura bose akabahetura akabaterura icyarimwe Kanyombya se ko twabonaga mwagwije urugwiro umeze nk'aho muziranye cyane nibwo bwa mbere uruhuye burana Kanyombya mbere yari mubonye nkunda kumubona ku mafilimi abantu bakimara kumva tingene yabyaye abana batatu birwaga aho bari guhinga aho bataramiye mu tubari ati bari abana barapfa ati nawe arapfa tararwara bwake ko wamuteye inda se nawe adahari ati cyakoza ati ni isomo ati abantu nk'abari abajya babona isomo nuko byagiye buri wese agenda yivugira ibye irimuvuna nyine arivuga yego iyo wumvaga bari kuvuga ngo ni isaha ubwo iyo bababonye baratungurwa usanga buri wese iyo nicaye ndi nko kubaho ibere ngiye nk'uri ku rugendo ahita atangira ati ba bana bakuze ukumva ko ari ikibazo kuhita avuga ukumva ashyize mu ijambo rirambuye ba bana bakuze ukumva ko yari afite ikibazo cy'uko batazakura nk'iyo muhuye nabo
wenda nk'umuntu wegeze wumva avuze gutyo. Iyo avuze ngo abana bakuze, si ukubeshya mpita numva muri njye w'umutima wanjye umwanzi. Ko mpita numva ko nawe yagiye muri babandi bavuze ati barapfa ntago bari bubeho nawe araje kurwara bwake.